isashimwe reka dushimire imana cyane muri aya masaha zinagere ha gucyubahiro ijambo ryiza tugiye kuganira tubwira ngo mbese imana ikuraho amategeko yayo mbese imana ikuraho amategeko yayo kugira ngo bigende biteze iyakuraho ryarize kugira ngo hatabikize ibaze nanjye nibaze dusenge datwa twese imana dukunda ha gucyubahiro ijuru rikomeze kubana natwe amategeko yawe atubere umushorera atubere indorerwamo kandi atuyobore atugeze ku gakiza mu izina rya Yesu tubisabye amen Abagalatiya gatatu ku murongo wa mbere hari amagambo atubwira ngo yemwe Abagalatiya b'abapfapfa ninde wabaroze mwatangije iby'umwuka none mwerutse iby'umubiri mweretswe Kristo wabambwe ese wowe weretswe Kristo wabambwe niba waramweretswe se yakumariye iki niba se koko muri wowe hari icyo yakumariye byarakomeje cyangwa byahagaritswe uwo munsi ukimara kumumenya cyangwa se akimara kukumenya ntabwo iyo wamenye Kristo umumenye umunsi umwe oya nta nubwo nawe yakumenye akumenye isaha imwe ahubwo ahora kuburanira ahora kurwanirira jambo rimwe turasoma riraboneka mu gitabo cya kirwambere rw'abaroma gitabo cya mbere cy'abaroma cya yohana gitabo cya mbere cya yohana igice cya kabiri cya gatatu uhereye ku murongo wa cyenda aratubwira ngo umuntu wese wabyawe n'imana ntakora ibyaha kuko imbuto yayo iguma muri we kandi ntabasha gukora ibyaha kuko yabyawe n'imana icyo ni cyo kimenyekanisha abana b'imana n'abana ba satani umuntu wese udakiranuka cyangwa udakunda mwene se si uw'imana oya ntabwo ari uw'imana uyu muntu wese ntabwo agikunda reka mbivuge gutya umuntu wese utacyubaha imana umuntu wese utacyubaha umuntu imana yaremye ntabwo uwo muntu ari uw'imana oya nta n'ubwo acyubahiriza amategeko yayo amategeko y'imana tuyashobora gusa igihe dufite nyir'amategeko kandi nyir'amategeko ni we Yesu Kristo ntabwo Kristo akuraho amategeko ye kugira ngo abashe kukwakira kugira ngo akorohereze kugira ngo apunguze oya ahubwo amategeko ya Kristo ahora ari amategeko biratubwira ngo kabone n'ubwo isi yadute yavaho nta nyuguti n'imwe izigera iva hehe iva ku ijambo ry'imana ku mategeko y'imana ariko umuntu we nyirizina yihaye intebe ikomeye cyane avanaho igihe n'amateka n'amategeko ubona umuntu wabyihaye yigira inama yo guhindura ibihe n'iki n'amategeko kubera iki yabyihaye urumva niwe wabyihaye ni igikorwa yikoreye ntabwo ari igikorwa yakorewe mu yandi magambo ntabwo kugira ngo twumvire Kristo ariko abanza avanaho amategeko oya ahubwo amategeko ahoraho kandi nyir'amategeko ni Yesu Kristo niwe utubashije gukurikizaho amategeko ntabwo amategeko dushobora kuyakurikiza na rimwe tudafite Kristo mu bugingo bwacu icyo ni ikinyoma gikomeye cyane abantu benshi b'abadiventisiti umunsi wa karindwi biyemeje kuvuga ngo twe twubahiriza isabato ariko isabato igiye kugaragaza nyir'isabato koko muri wowe intambara ikomeye hari amagambo atubwira ngo ntabwo wari umugambi w'imana ko abisirayeli batinda mu butayu bene aka kageni imyaka mirongo ine ntabwo wari umugambi w'imana kubera iki imana ngo yashakaga kubanyuza mu nzira ya bugufi itaziguye ariko kubwo kutayumvira kubwo kutumvira imana ngo iremera ibanyuza mu butayu bazengurukamo imyaka ingahe imyaka mirongo ine ese natwe kugira ngo imana idukoreshe irabanza kuvanaho amategeko oya ahubwo amategeko yayo agihute agumaho umurongo utandukanya umwizera n'utizerwa uraje ugaragara umwizera agaragara wubahiriza amategeko agaragara bibiliya ziraje zirambikwe hasi mu gihe kidatinze zitwikwe zishyirwe hasi ujye usubirije ngo handitswe ngo umurongo utandukanye wizera n'utizera ugiye kugaragara utandukanye umudiventiste n'utari umudiventiste ugiye kugaragara utandukanye umukatolike n'umuyisilamu ugiye kugaragara uwakiriye kirisito nyakuri koko mu mutima we agiye kujya ahagaragara uwakurikije amategeko ukurikiza amategeko azabeshwaho nayo ariko burya koko ntabwo amategeko wayakurikiza udafite nyir'amategeko ijambo riri muri kitabo cy'uburezi riratubwira ngo ntabwo imana ikora amategeko yayo ntiyige ikora ibinyuranye nayo kandi ntivanaho ingaruka z'icyaha oya kuko amategeko y'imana ni imico y'imana ni imico y'imana ntabwo rero kugira ngo imana itwumve kugira ngo tuyumve ntabwo ari uko izihindura nta n'ubwo ari uko izavanaho amategeko ahubwo izagumishaho imico yayo ariyo mategeko
amategeko ane ya mbere nayo kubaha iki nayo kubaha imana andi yakurikiye atandatu nayo kubana na bagenzi bacu ujya kumva bibiliya tubwiye ngo ntukire ntugasambane ntukice ahubwo bisimbuze uvuge ngo singire singice singasambane singashinge mugenzi wanjye ibinyoma kuko nubivuga uko bikoresha kuri ngenga ya kabiri bizagaragara nkaho byakuvuyeho ahubwo byiza neho wowe ubwawe kukira kubihereza ku bandi amategeko ntabwo akureba niba amategeko akureba kukira ubihereza ku bandi ntukice ntugasambane ariko baramutse bavuga ngo ntibakakwice wakumva ari ibintu binezerewe bikunejeje kuki wumva uri kubihereza ku bandi ntukice ntugasambane kuki uri kubikoresha ngenga ya kabiri bikoresha kuri ngenga ya mbere y'ubumwe singice singasambane singashinge mugenzi wanjye ibinyoma nguko uko amategeko tugomba kuyakurikiza ndasubira muri aya magambo ntabwo imana ikora amategeko yayo ntiyigera ikora ibinyuranye nayo oya kandi ntivaneho ingaruka z'icyaha wakwihana utakwihana ingaruka z'icyaha zigomba kugira zigomba kukugeraho ntabwo kwihana byawe bizavanaho ingaruka zawe oya tuvuge urugero ushobora gusambana ukarwara indwara zitandukanye cyangwa se ukanabyara ariko ushobora kwihana ukababarirwa ariko ntabwo bikuyeho izo ndwara wanduye nta nubwo bikuyeho inyanda watwite nta nubwo bikuyeho imico wagize oya kuki twumva ngo imana ivanaho amategeko kugira ngo itwumve oya ntabwo imana ishobora guhindura imico yayo oya iyo ihinduye ntabwo yaba ikiri imana amategeko y'imana ni imico y'imana ntabwo ishobora kuyavanaho nta nyuguti n'imwe nta n'agace kazigira kava hehe ku nyuguti ku ijambo ry'imana nta na rimwe keretse mwene muntu wihaye intebe ikomeye cyane akavanamo inyuguti zimwe na zimwe ariko nawe umunsi uraje abona ishyaka ariko imana irahindura imana irahindura imana ishimwe cyane imana ni ijambo rivuga ngo God is transforming imana irahindura na change and transform their difference ni amatermi abiri atandukanye change and transform imana yo ikora transform ntabwo ikora change transform ni ukuvana ikintu mu kintu utatekerezaga ko gishobora kuba naho guhindura ushobora guhindura ubwicaro kandi akaba nari wowe ukibwicayemo ariko ntabwo ushobora guhindura isura ariko ukaba unari wa wundi ariko imana irahindura transforme irahindura imana irahindura imana icyambi ikaguhindura nanjye ikampindura ikaduhindura abatahajuru ikaduhindura abakiranutsi ikaduhindura abagendera kuri gahunda ikaduhindura abakorera kuri gahunda ikaduhindura abatica igihe imana ikaduhindura kuyumvira kuko kumva ni kimwe no kumvira ni ikindi jambo ryiza cyane kuko ubuntu bwayo umuvumo uhindura umugisha imana ishimwe imana ni nziza ibihe byose imana ni nziza igihe byose umugisha iwuhindura iki wihindura umuvumo kandi umugisha utanga ni nk'ibihembo by'ibyiza uba wakoze imana ibidushoboze kubona umugisha ni izina ryayo ntabwo imana ikora amategeko yayo ntiyigere ikora ibinyuranye nayo kandi ntivanaho ingaruka z'icyaha ariko imana irahindura cyangwa ugahinduka icyangwa ugahinduka imico yanjye igahinduka imitekerereze yanjye igahinduka bityo nk'uko abaye akaba ari we utuyobora ijambo ry'imana ritubwira ngo iki mu gitabo cya yohana igice cya gatandatu gitabo cya yohana igice cya gatandatu hari amagambo atubwira ngo igitabo cya yohana amagambo aratubwira ngo 16 mumbabare ni 16:16 uhereye ku murongo uhereye ku murongo wa gatandatu uhereye ku murongo wa gatanu hejuru amagambo atubwira ngo umumaro umwuka wera azabagirira uhereye mbere na mbere sinabibabwiye kuko nari nkiri kumwe nawe ariko none ndajya kuba nyumwe kandi muri mwe
nta wumbaza ati urajya he ariko kuko mabwiye ibyo kuko mabwiye ibyo imitima yanyu yuzuye agahinda murongo wa karindwi ariko ndababwira ukuri yuko ikizagira icyo kibamarira ari uko ngenda kuko nintagenda umufasha atazaza aho muri ariko ningenda nzabohereza umurongo wa munani ubwo azaza azatsinda bisi wo ni mwuka wera azatsinda bisi abemeza iby'icyaha n'ibyo gukiranuka n'iby'amateka murongo wa cyenda iby'icyaha kuko batanyizeye mwuka wera azabemeza iby'iki ibyo gukiranuka nguwo umurimo wa mwuka wera ntabwo imana ishobora kuvana amategeko yayo amategeko yayo ni imico yayo kuri iyi si abantu bose bakorera imana ni abantu bakiranuka babanza gutorezwa mu ishuri ry'umubabaro ukorera imana wese azarenganywa na satani kandi n'ingabo za satani kuko satani afite ingabo nyinshi hano ku isi uko umuntu aba afite inshingano iremereye cyane kandi agakora umurimo uhanitse niko n'ibigeragezo birushaho kumusatira kandi niko asabwa kurushaho kwitwararika uko uhabwa inshingano uva mu ntera ujya mu yindi niko n'ibibazo bigenda biza uko ugira inshingano uko ugenda wongererwa intera uko ugenda ushyirwa mu ntera niko n'ibibazo bigenda biza yesa dushoboze kunesha ingabo za satani mwuka wera naza azatsinda bisi ntabwo imana izavana n'amategeko yayo kugira ngo tubashe gukora inshingano oya amategeko yayo ahora arera n'ayera kandi ni indorerwamo kuri twewe tuzamira twireberamo imico yacu magambo arakomeye cyane jambo arasorezaho riratubwira ngo umurimo wa kirisitu ndetse n'uwabitirirwa izina rye bose ni uwo kunyomoza ibyo satani avuga mani bidushoboze mu izina rya yesu umurimo wose w'umwizera wakiriye kirisito umwizera wese wakiriye kirisito mu bugingo bwe umurimo akora ni uwo kunyomoza ibyo satani agira ute avuga mani dushoboze kunyomoza satani kandi tumubashe tunamutsinde umutsinda byose tuzabihabwa nande tuzabihabwa na kirisito amagambo ari kuri iki gitabo cyitwa uburezi kuri paje ya 58 amagambo aratubwira ngo muri iki gihe icyo isi ikeneye cyane kurusha ibindi ni abagabo nyabagabo abagabo badashobora kugurwa cyangwa ngo bagurishwe ahubwo se ni bangahe bagurishwa muri iki gihe bagifata impongano kugira ngo bagire icyo bageraho umwana w'imana ntabwo akwiriye gufata corruption icyo bita ruswa oya no mu ijambo ry'imana hasigaye hatangwa ruswa kugira ngo ubatize umuntu ukamuha amafaranga kugira ngo akubatize ese ni impamvu iki agakiza kacu kuki turi kukaragiza abapasiteri kuki turi kukaragiza abapadiri kuki turi kukaragiza ababishopu igihe kigiye kugera abo waragije agakiza birangire agakiza kawe batakakubikiye ahubwo ubone ko wakaragije abadakwiriye kukaragizwa uraje ukuri gushyirwa ahagaragara agakiza kuki tukaragiza umuntu kabwira umuntu ngo genda unyigire umubatizo ni impamvu iki twigira abana bacu umubatizo kuki tubitse agakiza abapasiteri kuki tubitse agakiza ababisho imana ikeneye abagabo nyabagabo batagurwa cyangwa ngo bagurishwe abagabo b'abanyakuri n'indahemuka imbere mu bugingo bwabo imbere mu bugingo abagabo badatinya kuvuga icyaha mu izina ryacyo abagabo bafite umutimanama udateshuka ku nshingano bahawe nk'uko urushinge rwa dira rugenza abagabo bahagararira ukuri nubwo ijuru ryagwa umusore wese n'inkumi ndetse n'umwana wese bose bafite umurimo bagomba gukora kugira ngo baheshe imana icyubahiro kandi bazahure ikiremwamuntu nta muntu n'umwe udafite inshingano kuri iyi si buri wese afite inshingano wabyanga wabyemera ahubwo irinde gutakaza umwanya uganira ibidafite umumaro kuri wowe umwana w'imana araganira akagira icyo yigira mu biganiro yagize niba utari umufana wa satani wige no ku rubuga rwe imana idushoboze imana itwubahishe
kandi itwubahisha imbere ya Satani, kandi ikuzo ry'Imana rikomeza rihabwa icyubahiro, maze natwe tugira abagabo nyabagabo, kandi tubonye neza yuko umwana w'Imana wese wakiriye Kristo, umurimo agomba gukora n'uwo kunyomoza ibyo Satani avuga. Ndabibifurije, nanjye mbyifuriza, tunyomoze Satani, tumukwene kandi tumutsinde. Mbibifurije, nanjye mbyifuriza, ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen.